kuri uyu wa kabiri kuri isaha saa 12:12 turaza kugera saa yine z'ijoro tuganira ku makuru y'imikino atandukanye byinshi biri kuvugwa by'umwihariko muri sport ku mugabane w'Uburayi nibyo tugiye kwibandaho. Ikipe ya Manchester United binyuze mu buyobozi bwabo baratangaza ko bari inyuma y'umutoza Erik ten Hag nubwo ibijyanye no kubona amanota cyangwa no gutangira neza shampiyona bitameze neza. Ubuyobozi bukavuga ko bushyigikiye umutoza. Turaza kufata umwanya tubiganireho, turarebera hamwe kandi umuyobozi w'ikipe ya FC Barcelona bamwita Juan Laporte yavuze ati mu myaka itatu ishize iyi kipe yari iri mu bibazo bikomeye ariko ubu duhagaze neza. Yijeje abafana ko uyu mwaka w'imikino ikipe ya FC Barcelona izaba iri mu makipe ahatanye kandi agomba kugira ikintu asarura muri uno mwaka w'imikino bamwita Juan Laporte. Turarebera hamwe n'andi mashampiyona atandukanye mu Budage. Ubuzima bushya bw'umutoza Vincent Kompany n'ikipe ya Bayern Munich mu gutangira shampiyona. Ese bihagaze bite Xabi Alonso n'ikipe ya Bayern Leverkusen? Turaza kubirebera hamwe. Mu gihugu cy'Ubutaliyani Thiago Motta ari gutoza ikipe ya Juventus, Antonio Conte ari mu ikipe ya Napoli. N'abatoza bashya batoza amakipe akomeye mu gihugu cy'Ubutaliyani bihagaze bite shampiyona yabo yatangiye gute? Ese shampiyona y'Ubufaransa ihagaze ite kuri uyu mugoroba? Turaza kubiganiraho byose uko byakabaye. Paris Saint-Germain, Olympique de Marseille. Umutoza De Zerbi ari kumwe na Marseille. Ubuzima bwa Mason Greenwood mu ikipe Olympique de Marseille nyuma y'uko inshundura ziranyeganyega mu gihugu cy'Ubufaransa. Ibi byose biri mu byo tuza kuganiraho. Bari bamaranye imyaka 8 babana nk'umugore n'umugabo. Kapiteni w'ikipe y'igihugu ya Espagne Alvaro Morata amaze gutandukana na madamu we bafitanye abana 4. Alvaro Morata na Alice rwose bigize birya. Umwe agiye ku isoko kwe n'undi agiye ku isoko kwe nyine ubwo nuko bigenda. Dewe usumeze neza? Meze neza ku Barisi. Ibintu byo gutandukana wowe ubyumva gute? Ntabwo ndatangira kubyo. Sindabivamo. Mbona nawe. Mbona nawe hari ukuntu. Ariko Morata yarihanganye pe. Morata yarihanganye. Urebye n'uburyo ashaka gutandukanamo n'uyu mudamu. Urabona ko ari cool. Alvaro Morata biragaragara ko ashobora kuba ari umugabo mwiza. Ariko nanone umugore hari ibyo amushinja kandi nawe ushobora kumva ko kamwabaza Alvaro Morata ukamubwira uti ibindi byo bibemeze bite. Ifoto se? None. None yageze ngo ni ibintu biba byoroshye. Ariko bari aba abastari kuba umuntu yawe yamusaba ifoto ni ibintu bisanzwe. Ifoto. Ariko. Ariko yitanga uti. Maze babishaka kutabishaka baragufotora. Umeze neza se? Meze neza. Ahubwo Alice yantunguye. Edison umeze neza? Ndashima Imana. Ndashima Imana nta kibazo. So umaze gutandukana n'abakobwa bangaye b'inshuti zawe? Apana umugore ariko ndavuga inshuti. Ntanye murangiye we. Ni igihango nta bantu tuzo dutandukana bajya hehe bancika bajya hehe. Ufata umwe ukamushyiraho undi ukamushyiraho undi. Oya nti si inshuti ze. Oya ariko se. Oya jana ngo ntago byo gutandukana ntabyo. Abo twamanye no. Inkuru ruva ro murati rimwe isomo ndashaka kugira ngo tuze kubiganiraho irimwe isomo. Rirakomeye. Yuko zaho kugitandukana wabyorora burundu. Nyine we nakowe kwe nturashaka we ngo mu mwenda mwarabanye kuko nabonye urukiko hari ibyo rusaba ruteganya gukora kuri na feria ya Alvaro Morata. Wewe nduracyari mu rukundo cyangwa narango ndajyamo cyangwa we oya kubutararujyamo byose bya ya gutandukana buriya cyatandukana n'umuntu byarabaye se nibyabaye watandukana n'umuntu mutaranihuza. Turamugani kwatandukana bari atandukana bahuye kandi atandukana bari kumwe bajya bavuga mu kinyarwanda bajya bavuga ngo waje aba yanagiye. Mukomeze mubishyire mu bwenge mwinanirize imitwe nta kibazo. Yego mukomeze mubipakire mu bwenge mwinanirize imitwe rwose. Gusa nta wabyifuriza uwo baziranye buriya wahuye n'umuntu cyane cyane mwazira gahunda ubundi mwakabaye mugumana dore kandi ko banasize navuga. Kimara rungu mahoro nasiri umusore w'intungane intangarugero mu mico no mu myifatire wiri umeze neza. Mwiriwe neza. Hari icyo mbeshye se? Nta na kimwe rwose. Meze bitise. Umusore w'intangarugero. Aho gutandukana wabiri. Mu mico no mu myifatire. Cyane. Umeze neza? Natayiranga muntu yanjye ariko abantu bayikaraga. Yanditse muri? Sanza mahoro kimara rungu.
Fred. Subiramo amazina neza arumure gutabimenya ko ari wowe. Are barabona ifoto. Wera kare kora niba ari ikintu mudase. Ni ifoto yo kuranga mu. Ariko ubu nureze niwe wa mfotoye. Ndayizi. Iri kumwe ni karita ya BNB. Rwose narayitaye. Yatakaye mu muhanda uva aho ujya he? Muri muri gisozi. Ikibazo ikarita y'ikazi yanditseho mahoro na ziri. Oya. Oya yanditse amazina yanjye ari ku ndangamuntu ni ari ku ikarita. Yakazi. Eh rwose. Ariko meze neza ndashima Imana. Ndagamundira garuka humura. Namvishe iyo nkuru ya Alvaro Morata nange incu umugongo. Uravuga ataho gutandukana na Birika. Oya, buriya gutandukana n'umuntu mumaranye igihe. Mumaranye imyaka 8 babyaranye abana 4. Erega uwa kane yavutse umwaka ushize. Umwana wa kane yavutse umwaka ushize bamwita Bella. Ugitekereza abana babiri bavutse ari mu gihugu cy'Ubwongereza b'impanga. Muri Chelsea. Yari muri Chelsea nibwo izi mpanga zavutse nibo ba mbere nizo mfura. Urumva urumva kuba umuntu amaranye n'undi iyo myaka ingana gutyo buryo umuntu utumubyeyi we nawe ugasiga bawe mukabana muri babiri mukungu ku muryango hari uburyo abakuzi hari nibyinshi abakuziranye hari intege nke zawe abazi akaba akagira nyinshi kuri izo intege nke zawe na ukabuzi intege nke ziwe na ukaba umunyantege nyinshi kuri we none iyo bugeze rero muri cyagihe usanga mu gutandukana buriya ntihabura ubihomberamo ntihabura ubwo buzima bwe bwangirika abantu iyo bamaranye igihe kingana gutyo intandaro ni finale y'igikombe cy'Uburayi ngo kuri Euro cya 2024 batsinda Abongereza kipe y'igihugu ya Espagne itsinda ikipe y'igihugu y'Ubwongereza Alvaro Morata niwe ari kapiteni wa Espagne uyu mudamu bikavuga ko atigeze ashimishwa n'uburyo umuryango wa Alvaro Morata n'ababyeyi be ngo bamanutse mu kibuga kuza kwifotozanya ndetse no kwishimanana n'umuhungu wabo ni kandi we atarabashakaga kandi umugore atarabishakaga umugore ntago yashakaga kugira ngo muri cyagiye umukino urangiye habagiye kuba kwishima aze kumanukana n'abana be gusa aribo babajya ku celebrana n'umugabo we hariya ku kibuga n'inshuti ze z'umugore noneho agiye kubona abona ababyeyi baruvoramo ratabaje bashiki n'iki ababyara iyo hirya bateyemo bose ngo biramubabaza cyane ako niko namwangiye nanjye niko numvise ikindi cya kabiri bivuga ko ngo aramaze iminsi yihanganira amafoto ya hato na hato ya Alvaro Morata yifotozanyije n'abandi bakobwa yabonye so mu muntu urumva ngo ayo mafoto akaba atarigeze ashimisha madame Alice akavuga ko atigeze ashimishwa n'uburyo umugabo we yikundiye barya neza yitayeho akamukunda akamukundwa akaza akamubyarira impanga akagerekaho wa gatatu n'uwa kane abandi bakobwa baza kumwifotorezaho ngo byaramubabaje cyane gikomeza kongera gahinda mu mutima ntweze niyo giye abaye mu star urumva ibintu byaramubabaje ari isa ibi ngibi ni urwitwazo ari gaburiye abantu babana bakarambana nabyo n'ubutwari bundi aba bose ko mubabona ari isa afite imyaka 29 Morata 31 Alvaro Morata afite imyaka 31 babanye basezeranye mu myaka 8 bari bamaranye mari myaka 8 urumva ko uyu mudamu yashakanye na Alvaro Morata asanzwe ari umuntu uri spotlight ari umuntu n'ega no mudamu nawe n'umustari uko nawe n'umunyamideli nawe n'umunyamideli n'aracuruza n'umunyamideli rero urumva izo mpamvu ari gutanga zose ni impamvu zerekana ko umuntu yararambiye undi cyangwa se yumva nyine hari uko bakwiye gutandukana kuko nta kesi yo kumuca inyuma iri kugaragara muri iki kibazo nta kesi yo ari umvisha mu gucana inyuma se buriya ngo gucana inyuma abantu bubatse niko nyine bavuga ngo imura gucakiye akaba kabaye bagufatanya ifoto se bijya kumera akakuriya nta kiba cyabaye ifoto nta kintu cyabaye umustari ariko aba bana muzarwubakara oya gitu ariko aba bana ariko mwabaye mu ifoto ifoto mwagiye mwitwara nka nasiri ifoto ibitwaye nkanje ubwo bwa byaba bibarangiriye kaba kabaye tujye dusubuga ducuje n'uri kuri iyo gihe nasiri niyo urumva afite ngo systeme ngo niyo wamufata n'iki n'iki ngo ahitakana ko atari we oya buryo umva nkubwiza ukuri ngo si ngo ntago ari genocide oya kandi wamufatiriwe muri uyu si nasiri ntago ari genocide agahita bati uwo ntago ari we ugiye uhita uvuga uti ni genocide nagiye ku kazi kuwa gatatu Ejari kintu tazemera be. Ikize. Buri iyo
uzahagarare ku kintu ugarame uvuga utwisige ugarame ugarame niba nango uvuga utwireba ni satani sigiye kandi satani ndagi imana yigezere mu muntu umeze satani wamugani kataramubona yabwirwa n'iki katari yo wanje ariko wewe wemera gute ko ari wowe urumva ikintu gihari nkarise reka ngurugere hari ikintu kimwe je nigiye ku gitsina gore ntibajya bemera ikose niyo wamufata aravuga ati reka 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 titsinge nawe rero ugomba kugara mu babareke kwati ni satano ryo bagasigiye nubwo ya ebana byaba bimeze bite uravuga uti sigewe uyu ni satani iyi ni imwe mu nkuru iza ni inkuru zabaje abantu kubera ko uyu mugore yifatiye kugakana uyu mu yarovaro murata kuko mu mpamvu zatumye batandukana none nk'umuntu ikintu cyabaje abantu cyane si n'ikindi nuko yabishyizemo n'umuryango we dore ngiye kumva ku bintu byamubabaje bya mbere dore yanatumiza ku muryango w'umukobwa bifotoranye reba ibintu ukoze yabwiraga Ruvaro murata ati hari uriya muntu wamanutse nawe mu kibuga mukagira n'iki n'iki bikavuga turiya ndamubonye itige na mubonye wari murata uvuye kandi yaraje avuye kuri reba murata wa musomye ni wa musomye murata igikombe kiratwawe ari twende bagabo umwanya wo kukishimira urabuze ariko nanone njye hari ikintu kimwe njye mwenge none se reka nkubaze ubu imyaka 40 ingaba maranye ni imyaka 8 baracyari batoya naba bakunda ni imyaka 8 bamaranye 8 buryo umubyanyo ryararungana gutya umuntu kwisomera oya rwo murata nari cyo babitwaye Aruvaro murata nagendanye n'imico y'abantu asimba n'abazungu n'abagabo basomagurana buri munsi. Eh. Ese nawe nabagabo ubona ko gusomana. Ubuse wari president w'ishyanga ry'umupira w'amaguru muri Espagne aracyariho. Rubiales yaziza akantu nka kari. Rubiales yewe. Irya ya Rubiales yaravuze. Ariko niyo ntiyavuze. Oya iyi ni umugore. Iyi ni uwe mago shaka uyu mukobwa yasomye. Nawe yasomye ifoto isanzwe. Urumva uyu mugore we yari yavuze ko. Nayibonye. Igikombe nidutware ni ibintu ngo bari baganire. Ni njyewe nabana. Nabana. Inshuti zanje. Yaba ababyeyi bawe ntibari bumanuke mu kibuga. Ariko kucyaba nabandi b'umuntu. Yaba nabandi ntabwo bari buze twe nitwe turi buze gusa. Noneho bamanutse muri celebration abona hari abantu barimo kwifotozanya na Alvaro Morata barimo nabakobwa kimwe nuko nabandi bakini byari bimeze. Uyu mugore rero aheraho ngaho arabikuririza. Alvaro Morata mukubikururiza ikintu yatendinze muri celebration z'igikombe yagiye muri parade ya equipe gusa ariko ntigeze ajya muri celebration. Ipati ntago yigeze ayijyamo. Ipati ntiyagiye. We yagiye kuri parade ko yagombaga kuvuga nka kapiteni ariko muri pate kwa kundi barara babyina banywa bameze neza ntigeze ajyayo kugira ngo ahagarike izo critique zari zihari ko ni ibintu byo byatangiye kujya muri media. Noneho we donc navuga ko Morata yagerageje korohera cyane Alice muri ibi bihe kugira ngo arebe ko hari uko yakwibakira urugo donc byasubira ku murongo yakomeje no kugaruka avuga ati jewe na Alice tumeze neza nta kibazo dufite urebye magambo yanditse rero ko yagiye no gusinya muri equipe ya Mirage hari uwo mwuka mu bitarasubira ku murongo urebye amagambo yanditse kuri Instagram ye ni ukuvuga ngo I'm fed up ndarambiwe nda bivuyemo je urumva birankomereje nta kindi kintu nakora no mugabo kiri muto urumva azabona murata muri no nkuru bavuga ko abana bahari nta nubwo ashaka kujyana na Alice mu rukiko na Alice ko ngo ntabishe urumva amategeko mu byo basezeranye icyo bitivanga mutungo muhahano muhahano ayo bashatse byitwa community agreement laws ibyo bahoreye bari kumwe kuri cyo kuruteganya ko bagomba kugabana community property agreement niko byitwa ibyo ibyasanze Morata afite ibyo nago bimureba ibyo Morata ageze kwa Alice afite nago bimureba ariko ibyo babonye bari kumwe muri iyi myaka 8 ku mpande zombi Morata rero yavuze ati nibyo umugore ntabishaka Morata yavuze ati gye nibya Alice gye ntabyo nyeneye natware kubyaje ibyanjye ashaka gutwara nabyo nareke mbimwe tutagiye mu rukiko kuko tuzakomeza gukundana ubundi agende yavuze ati twebwe urukundo rwacu ruzahoraho Alvaro Morata tuzakomeza gukundana Alvaro ntabuze umuntu ati ntuje mu Butaliyani guma turagumana hagaha muri Espagne ntabwo agasore ka mushutse ubugu aba bana se bakazakita iki ko bakira bo kubana na mama
ako gasore karamutse gahari aba bana bazakita ari ukuntu nabonye ari anaka isano rya bariri ari ukuntu bano azaba ari umugara wa frere abana wabana ba mama b'umugore we be bano bagore bo mu Burayi bano bagore mu Burayi byagiye bibaho nyaka 29 ni inkuru zageze ugiye gushakira umwana mu bandi ubu ntawe uzamushutse oya suwa ntagaruka umushuka ese bapfuye iki bano ba cyamurambiwe bano bagore hari igihe bareba akavuga ati jewe mfite abana bangahe icyo nshaka narakibonye kandi gindi ku rwego rwo kuba wenda nkeneye kubaho mu buzima bwanjye butambangamiye nta umbangamiye ariko ntabwo arabangamiye muratarago arabangamiye nese nago ibuka naka katanuka n'umugore we umugabo nkaye ati ngiye mane n'umugabo imyaka ingana nta nurushye nta no kubwira nabi ndagutaye ngiye dukore divorce kakazize ngo kuba imfura cyane ariko nabwo nabyo nubugwari none se ntabwo uzi ko wanshuti yacu yitwa Butera Andrew ngo bayibwiye ati kugira discipline nyinshi nayo ni indiscipline oyago hari ubwe mu bayobozi babwiye danindi ku mana ngo no guteteka cyane nabyo ni indiscipline none se sibyo ereka hari n'igihe ubaho ako be wundi gute umuntu uri bwitsi umbaho ntacyawugira niwe mutoza bari bungirije aburabire ngo ariko yavugiye inyarugenge buzuye badese barubara burata bagabo b'imfura oya barubara arya wa barise na ba wandi ya rubiyarez yakubize bizu ninde ni karimona ninde oya niba ari nka rimoso niba ari ibintu rimoso rimoso ba rimoso baruzi ikigari oya riza rukuru arukuru munda abantu ndi bakarambirwa na umwe akamurambirwa akavuga ati uyu muntu ndamurambiwe giye oya barise na unipe urebye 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 uburyo bano bakini bamera bano bastari bano buzima bwabo navuga ko afia bwose bo buri muri medi buri hanze usanga abenshi banabyarana nabo baba bataranasezeranye ugasanga bamaranye kugira nk'imyaka nk'abana nka batatu cyase babiri wenda baravuze batereka dupfe kugenda tusezerane ariko uyuwe mbere yo kubyara baragiye barasezerana harimo katara cap eh muraba Azina kibazo ugira umutwawe nibizima ubwo harimo akatara ka morata na kuko kuna karisa kubara karisa ngo na karisa oya hako hiryo wagira ngo nakada ni urumo neza ayiye gaburaga akaisi aka mbonye amagana rya urumo dusatse abana bo rareba ukabona bose bari abavuye mu byeyi ugutangiye guzinyego ko rwa